Akari kaba abavuganye n'Uwiteka nimuhumure. Narimvuze ngo nta kari kaba niko indirimbo yanjye yitwa. Abavuganye n'Imana nimuhumure. Ubwige ukore icyo ngicyo ari n'ikindi gisigaye. Mwari mwashima se. Obisira yeri mamutse matakira kuri
abantu wese muri aho hakurya imana y'ibishatsi giritse irabikora eh mumwikirize mumwikirize nawe yamukoreye kimwe gusa yakoze kimwe gusa kwa mama Naomi ati haleluya haleluya irabikora umukobwa warambagijwe yambara sipurese akajya no gushyingirwa yambaye sipurese akabona umugabo yambaye sipurese guma irabishoboye irabishoboye niyo yakora bingahe nta kari kaba abadayimoni bajye bigaya banisuzugure n'ikindi gihe hejuru imbaraga z'abakonikoni hari imbaraga z'imana hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga z'imana ngo barazinga ngo barabikirira ngo barabigira hehe imana izajya ibihwa rihangiza mukubitare mu nzira basanga uri muzima nta kintu wabaye komera imana amashyi ntabwo ari kimwe gusa nta karaba wari wambara se twari twavuma umukenyeze neza rero mama Naomi rero turakundana nangiye kuririmba indi ndirimbo ariko namwe ati mbabarira urabizi ko utandirimbiye mu bukwe icyo gihe ntiwari uhari none mbabarangiza imana ndakubonye ririmba indirimbo ivuga imana ngo umunsi imana yakwibutsa aho utuye bazabimenya nyiririmbo cyangwa haleluya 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 mbarutse iburasirazuba n'abanyamakuru baje maze iminsi mbabwira ko maze iminsi iburasirazuba nzenguruka ariko uyu nguyu nubwo nkora ku biganiro bitandukanye kuri yutupi mukunda kumbona n'uwo muraza muzambona muri iyi minsi ndi kubiyepeta n'abana banjye bari kubiyepeta kugira ngo umwana wanjye azajye muri segonderi yatsinze torokome n'uwo ari kurepeta muzabibona uyu nguyu niwe wakize kuri yutupi bwa mbere aramanurira uyu niwe wakize kuri yutupi bwa mbere araririmba yari yaje kuri paruwase yanjye araririmba umusimana yakwibutsa utuye niyo mpamvu n'ubu nicaranye n'umushumba bari kumpamagara nkatamira inkoko nkayimecura nta shuri kubera yasagaje mana we mana we data we Saverina rero urumva ko basaba indirimbo mukunda namwe muragura nyine nawe urabyumva ndamukunda ni umwana mwiza avuga imana neza do nture n'undi mufana mpaye nka data ibintu birakaze oya mureka tuvuge imana igishaka kibe niho hahandi niho hahandi imana yaratwirereye turakura imana yaraturengeye abatungana barapfuye twe tukiriho rero mureka tuvuge imana neza abanshyigikiye ngo tuvuge imana neza muvuge cyane ngo amen yesu we uyemo kagarati uwo muti wari igiki bugahinduka uwo mwiza
twasame nigiye kumumba iminwa maze uyitugira ijambo kumugaragariza ko numva bari abantu b'inyuma batabyumva neza ngo azaba ari ryari ukurikije za kavukire z'iwanyu vuga ngo yego senye ukabuze ukundi iwanyu nta muntu washyingirwaga ukabuze ukundi iwanyu nta muntu ukora ubukwe ukabuze ukundi nta muntu ukira ari ukuntu bahora basabiriza ari abantu bahora bahingira abandi wowe imana ikaba yaragukuyemo umujyi ukaba warawufashe nawe ukaba ugeze ku rwego ugaburira abandi komera imana amashyi uhagurutse ranta komera imana amashyi uhagurutse imana yacu ni imana ayo mashyi we imana izabikora kumugaragara izuba rigize rite amajwi y'abadayimoni mumwikirize Saverina ntabwo namwibagirwa ni mama Naomi bamwita mama Naomi Saverina ntabwo nabyibagirwa igira hino mbivuge uri hano nagiye twajyanye ahantu hafi gatuna nari mfite umwana wa mbere ari muto anarambwira ati uwo mwana ko yabonaga nakoze umurimo cyane bampaye indirimbo nyinshi nagiyeyo umva bankumbe bampaye indirimbo nyinshi aravuga ati ndabona wana ni umwana ni muto nk'umwana muheke yesu ndebye umuntu ugiye kumekera umwana ndebye ukuntu ndabona naba ndi kumuroshya none mugirira impuhwe ndavuga nti basi byihwe ariko ati zana muheke none ikintu cyantangaje ni kimwe reka mbabwire imana iduha imbaraga n'amavuta by'umwuka wera nimumurebe uko ameze uko afite imbaraga yahetse umwana none andusha kuririmba andusha no kubyina niyo mpamvu ndamukunda imana iguhe umugisha wa mwana yarakuze ageze imyaka icumi rero mukomere imana amashyi kubera ko na n'isara cyavuga imana neza imana yo mu ijuru imuhe umugisha ndishima rero afite abana barangi bwanjye abana be baransumba nawe urabyumva imana ikora uko ishaka rero yamukoreye kimwe gusa gihindura izina rye gituma amenyekana mu isi yose imana ikomeze iguhe n'ibindi ya modoka baguhaye nzaza kuyigendamo nasawe yego kiri iyi ngiyi nanjye muri iyi minsi ndi umukristo wa hano mu gasekero naturutse ku mudugudu wa rukamira paruwasi ya kegera ejo nibwo numvise umuntu wacu hariya hafi aho nubwo atari mu midugudu imwe ariko ni muri paruwasi nanjye rero ndashimira imana kuko yangijije haleluya nafashwe ngo nakijijwe muri 1999 hanyuma maze gukizwa ndihuta sana itagirishya ari ahita neza uburwayi bwa kanseri nta mezi nk'abiri rwose anashize hanyuma mfatwa na kanseri ifata mu mihogo maze kwica abantu benshi njya mbibona agatangara imana nkavuga ni imana warakoze buriya nubona mbyina hari icyo imana yakoze
hanyuma rero ndivuza narivujije ku rugero rufatika narivujije urumva nishye muri Centre de Santé tubyumva dutangiye kuza ndinjira abaganga barambura bimananira bageze ubwo bantu basitera bamyohereza kuri kaminuza ya Butare kuri University ubu ngubu basiga bagerageza kohereza abantu ahandi ariko icyo gihe imbaraga zabyo zarangiraga byabaga birangiye navuye na dogiteri nta wumvura niwe wanyakiriye bwa mbere aranyakira agerageza ibishoboka byose ngo arebe ikintu yankorera ariko mutekerereje amateka yanjye n'ubuzima bwanjye bwari ubuzima bwa njyenyine n'abana banjye babiri umukuru afite imyaka itatu arambwira ati rero ibi bintu nubwo nakubaga abo twabibaze barapfuye kandi nanone nta nubwo twakubaga utagira ubuzima genda haraho umwana mukuru mbwiye ko afite imyaka itatu ahari hazagira itandatu uzapfa amaze kuba umwana wenda uyongereho indi myaka itatu anyemerera ko nzapfa ntaha numva nzapfa ndagenda rero nakira gupfa haleluya ntabwo nigeze numva gushyira ishyano numvise nzapfa kandi numva ni byiza ariko numva cyane cyane ikintera ishema nuko namenye Yesu nabwiye Imana rero ndayishimira ndavuga nti Imana ndagushimiye ko wampaye agakiza nubwo napfa nta kintu byaba bitwaye ariko wabasha no kungeza kuko nagiye numva ijambo ry'Imana urumva nari umwana muto mu gakiza ntaramenya byinshi ariko icyo numvaga cyose naragifata nigira inama rero ndi mu nzira mvuye Butare iwacu urumva ni hariya mu murenge wa Kinazi ahahoze ari komine Rusatira ubu ni akarere kose ka Huye naratashye rero ngeze mu rugo nigira inama ndavuga ngo ngiye kugenda nshake imirimo mbe ngo haleluya ndashimira umuyobozi kuko yabowe n'umwuka w'Imana kandi wakoze Imana iguhe umugisha ndanawugusabiye nigira inama yo kureba ikintu mbahora ngo ntazambara ikanzu itagira haleluya itagira inyenyeri numvaga wenda nabonyaga kizazambara igikanzu kimeze nka kotoni y'abanyeshuri burya abanyeshuri b'abakene inshuro nyinshi bambara imyenda itameze nk'iy'abakire igihugu utuye icyo bagukuriye ahantu nuko hanyuma arangerageza kujya muri korale ariko njyanywe no gushaka imirimo haleluya muzagire iherezo ryiza ariko iherezo rifite gahunda kuva nkumbuye kuzapfa nyine mva nzapfa ariko mva ngiye gushaka ikanzu nziza nagiye rero ngugiye gushaka ikanzu nziza mba muri korali mpageze nababwira nti rero hari ikintu cya mbere bakinyakira nabwiye ngo nzapfa ugiyewe nubwo se ibintu muzagire ngo nje kubafasha umurimo igihe kirekire sinzabavune n'inyererwa cyangwa siba muzihangane barambwira bati nta kibazo tuzihangane hashize imyaka itatu ndi muri korali dukora amatoro mu gihe bazanaga biriya bintu by'amakomite y'amakorali rutondekane rw'abadirija n'abaperezida ariko bisobanuye ukuntu amabwiriza ya adeperi yazana baratora bageze kuri dirija abo barantoye mba nahagurutse ntigiye nkwica umurimo w'imana ibyo nzapfa vuba baravuga bati reka reka bati tura tugutora twagutora umubare uyoboye gahunda fatishango umusore nagaruke hano uwambaye ishati y'umukara nawe hagarara hano uvuge gatoya uyu ni arasekunde hanyuma fata ijambo uwari uyoboye gahunda aravuga ati turapfize imana nishaka ko uyobora umwaka umwe cyangwa ibiri nupfa tuzagaruka dutore undi ariko umwanya ni wowe yimitse haleluya kuva rero hanyuma nari indwaye hanyuma imana inkorera igitangaza uko wakize uko nakize niko nshaka kubabwira inzira y'uburyo nakizemo iwacu haje abashyitsi hanyuma tujya kubakira numvaga nyine n'umuntu koko ushaka imirimo ntabwo nigeraga niganira numvaga nzapfa vuba hanyuma rero abashyitsi baje nigira inama yo kujya gufatanya n'abandi kuzabasanganira ndagendanya ku rusengero ndahirirwa ariko uwo munsi urya hari igitera imana gukora umuntu umwe turahura yari mwarimu w'umudugudu
banza tari yarigeza nyitegereza neza arandeba ndebye abona ntago meze neza arambwira ati wabaye iki kaga bikoraho abikoraho byari bimaze kunkebera ijosi ikimenyetso cyasigaye mu ndangamuntu icyo gihe nafashe mu ndangamuntu n'ibyo bintu bifite ankozeho umubabaro uranyica mwereka ko nta kibazo ariko ndasohoka nca mu karyango nka kariya njya ku ruhande njya kubwira Imana ndabwira ngo Mana haleluya iyo umuntu asuzuguye undi amukora ku itama none njye nawe batukoraho ukicecekera kandi wavuze ukudukozeho abakoze kumbona iy'ishisho ry'Imana ubu wakagasuzuguro ntukandi ntabwo wabasha kunyica cyangwa ubashe kunyiza wanyica ko nta kibazo kandi wanyiza ko ntazabivuga haleluya ntabwo byashoboka ndihanagura ntazwi numvise nta n'undi muntu numvise avuga dore rero ikimba Imana yakurikijewe uhereye uwo munsi nibagiye ko mfite uburwayi haleluya narabwibagiwe ndabyibagirwa umwaka urashira iyo urashira ni ukuvuga ngo ubu ngubwiye ngo nakize iki gihe sinacyo kumenyesha ariko icyo nzi muri bibiri n'umunani nicaye muri korari narabyibutse muri bibiri n'umunani oya bibiri na cumi nicaye muri korari narabyibutse nikora basanga nta bihari haleluya ntabwo kugira ngo noneho nikoraho ndavuga numva ntabihari nkora mu mugongo ndikayaka ahantu hose byaba byarimukiye kuko numvaga gukira ntabwo nabyumvaga n'Imana ntacyo yari yarabimbwiyeho hanyuma mbwira umuntu twari kwicaranye ndamubwira ngo ndebera bya bintu noneho ukuntu bisigaye bimeze aranyibuka arandeba kandi yari inshuti yanjye ariko nawe yari yarabyibagiwe arambwira ati ntabihari barebye basanga Imana rero yakoze byinshi umunsi umwe uzampe umwanya nzaguha umwanya Goreti yavuze ngo kimwe gu kimwe gusa haleluya amen haleluya amen basaho gatoya gusoze kubera ko umwanya ari mutoya ibyanjye ni birebire nanjye ariko muri njyewe gusa reka ndirimba kari mu gatoya gusa nshyireho mbabwire n'ukuntu Imana ikora nsoze niya bintu bitatu yonyine sinzi niba wanyemerera banza babwire babwire hari ndirimbo y'indirimbo ngira pascal shyiraho mikoro iyi ndirimbo ngira pascal ibintu ngo hari banga kubatirirwe niyo nari naje ubundi nzi ko ndi kumva sinaje kumusanga na muganga birangira ntanze kugira imana ubwo ati imana ubwo bari kumusanza ahanga ntayiririmbe arandi imana irantanga irayimuhereza arayiririmba ndongera navuga ngo hari ku birenge byawe niho natabaye amarira nazanye siyo natahe nayo n'ubundi arayiririmba niba nawe ubishaka oya mama mwami yesu ya mama Ayiwe niba nawe ubishaka kuyamamara Umwami Yesu niyamamare Niba nawe ubishaka Yeah.
nabi cyane cyafashe mfite imyaka cumi n'ibiri mfunze makumyabiri n'itatu ngendana n'icyo kigeragezo. Haleluya! Shyiraho mikoro tukumve. Haleluya! Hanyuma narivuje ntako ntagize ngasengera abandi bagakira igifungiye nkabigenda ngasengera abandi bagakira imigongo ngiye nkabigumana. Uyu munsi wa none nagira ngo mbwire abantu bose ko Imana yacu ikiza mu gitondo cy'uyu munsi none narayinakize. Imana irasanga irambwira ngo igihe umaze nari mvuye mu bitaro n'ubu nari kwa mbere nari ndi sehashika kugira ngo banyuze mu mashini menye ikibazo mfite naribwaga bikomeye cyane. Ariko mu gitondo Imana iranyiyereka isangisha indirimbo ya 253 irambwira ngo haleluya haleluya. Abantu bafite umwanya bagombe bayirebe. Imana tuyikomere amashyi menshi tuyishimire. Gira Imana ndabwira ngo numva imbaraga ukanyemera guhaguruka aho ndi bugere hose ndashima. Niyo mpamvu nageze aha ngaha ni ubwa mbere mpageze nari naje nigendeye ku ikoranabuhanga ariko ngira aha ngaha nyuma y'ibyo ngibyo byose mumere Imana icyubahiro ntacyo nabye nge nabwo. Tuyishimire cyane Imana irakora. Amen. Ikindi Mwuka Wera yambwiye sinava ndasenze sinagenda maramasa. Imana yambwiye ngo mbwire itorero ko Imana igiye kwagura irambwira ngo igiye kwagura ngo ndetse amahanga yose abimenye. Mbona amakamera mbona bari kuririmba hari amakamera mu rusengero. Imana itanga abakristo benshi cyane. Ibindi byo babivuzeho murakoze. Turabizi kugira gute umuntu waba urwaye akaba yasohotse arambabaje tugiye gusengera abarwayi. Niba hari n'uwo waje uvuga ngo nje kumuheka uze umuheke. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Amen. Indwara yose wazanye tugiye kuyisengera muri uyu mwanya. Niba uri muzima umfashe gusengera abandi ariko tugiye gusengera abarwayi. Amakuru namenye ni uko zifite amatwi yumva Imana. Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Namukirije haleluya. Ese nuko ndi kuvuga gakeya. Indwara zigira amatwi yumvira Imana yumva Imana zirayumva zigiye kumva Imana muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Ngo mu kirengarenga izuba ryenda kurenga ngo bamuzanire abarwayi benshi ngo n'abatewe n'abadayimoni ngo n'abafite ubumuga n'impumyi ngo arabahumura umwe ku wundi. Tambuke hano. Tugiye gusenga Imana. Imana yumva gusenga. Igiye gukiza abarwayi nonaha ngaha. Kurwa byabigaragara iyo yakoze. Nawe uhaguruka. Tugiye gusengera abarwayi. Byanga abandi mukomeze muhagaze aho mugeze. Icyo tuzi cyo gusa ni uko hagiye gukira indwara. Tasene neko tansi. Uyu muntu uribwa akaribwa uruhande mu bikanu uyu muntu Imana iramukijije. Amen. Reka duhe umwanya Naomi adufashe atuyoborere uyu mwanya wo gusengera abarwayi. Haleluya. Iyo mikoro ntimuyicareho mureke itembere. Yesu twizeye
akiza indwara zose usibye ko ariko Yesu twizeye arakiza z'abantu bane Yesu yakijije abaganga babinaniwe nejo bundi umuntu yarampamagaye ari muri koma bavuze ngo agomba gupfa ariko abantu barampamagara barambwa ngo ararembye haleluya ndababwira nti nimumubwira nti haguruka baramubwira ngo haguruka ahita haguruka namubwira nti noneho kura amaguru ku gitanda ayakuraho arakirana n'uyu munsi ni muzima imana kwizera kurakora kwizera kurakiza tugiye gusenga imana fata ahantu ari kukurya Ntuze kumva Yesu azaza ejo ahubwo Yesu araza uyu munsi. Haleluya. Yesu, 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 Yesu. Yesu w'imbaraga. Kora ku bifu. Kora ku mugongo. Kora ku myiko. Kora mu matwi. Kora mu mutwe. Kora mu mazuru. Kora mu myanyo. Sinime kitaka yanda kora ku maguru. Kora mu mafi. Kora ku maraso. Jesus. Kiyamashyiga tegeka bikunde tegeka byemere n'izina rya Yesu turagushimiye n'umwemete ko hari ibintu wimuye n'izina rya Yesu turagushimiye menyekana amahanga yose gera kuri bya bibazo by'ingo y'umuntu ufite ikibazo n'izina rya Yesu kiza kuriya abantu urugo rwanyu gusenyuka baragase umwuka we uharaye umunsi tumutaye mu isoko mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu turagushimiye kukishije indwara mu izina rya Yesu turagushimiye ko hari ibintu ushyizeho iherezo mu izina rya Yesu turagushimiye ko hari ukutabaye mu izina rya Yesu kandi turagushimiye mu izina rya Yesu hari umuriro ushimishije mu izina rya Yesu uyu muntu wari urwaye umutwe mu izina rya Yesu nakire ashime yature ko umukijije kwa umukijije umutwe yumvaga umunsi umwe azasaba urakoze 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 haguruka nk'intwari yesu kandi unesha nk'isumba byose haleluya kucyumwera abantu bazaze gushima kandi babona amasengesho yesu umumara wagiriye kugira ngo n'abatazaga baze turagushimiye kububatse kandi kukijije indwara kandi ko wirukanye imibaro yo mu mutima mu izina rya Yesu imana tuyikomera amashyi menshi tuyishimire Zaburi nshya Tugumbane, tugumbane, tugumbane.
Aya makunzi baza muri cyatwongeye kubasuzuma mu izina rya Yesu Kristo, turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe kandi muhorane none n'iteka ryose. Ndi plaisir basuhuza, ndi kumwe n'umukozi w'Imana ngira ngo mwamubonye, nago byoroshye ari mu bihe bitamworoheye, babonye uko yaje no kugira ngo yicare hano, ntabwo ari ibintu byoroshye. Yabanje kwifashisha umugabo waje amuzanye. Imana igumugisha papa wanjye. Imana imuhe umugisha. Ni nawe wamuzanye kuri moto, kuva kuri moto ntibyari byoroshye. N'ubu ngubu nyine ngira ngo umuntu abibona yuko atamerewe neza, ariko niko Imana yabishimiye. Reka tumwakire kuri Zabunicya. Muraho neza? Muraho neza. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Uraza kuzamura mikrofoni yegereze neza. Yego. Amakuru y'iminsi. Yego. Amakuru ni uburwayi. Ni uburwayi. Reka nkwegere neza. Eti ni amakuru y'uburwayi. Ndagira ngo usuhuze abadukurikiye kuri Zabunicya, ubibwire, hanyuma tutangire kuganira. Reka tubanze dusenge, kuko mbere na mbere kubaha Imana. Ni karibu. Turagushimiye Imana, tugushimiye kuri umugira neza, tugushimiye kuko uyu ari umuteguro wawe, wemeye ko ushyira abakozi bawe mu gihe twebwe mwami mwiza tubona ko byadushobeye, aba bakaba ambasaderi bagomba kuza bakadusanganira. None rero nkigera mwami mwiza imbere y'ikoranabuhanga, ndasenze nsaba kugira ngo abo tugiye kuba dukomezanyije iyi gahunda yawe, unyemerere Kristo umwami w'amahoro, tubane kandi umwuka wera wawe amanuke. Unyemerere mwami mwiza Kristo ibyakiyoberanya, tukimara kugera kuri iri koranabuhanga byose dutesheje agaciro, turavuza ngo ni wamamare kuko uri umwami. Turwaye witwa Imana, turi bazima witwa Imana, tugeze mu kaga no makuba witwa Imana, tunezerewe witwa Imana. We ntabwo ujya uhinduka, ntabwo ujya uhinduka habe na gatoya. Urakoze Kristo rero mwami w'amahoro, turagushimiye kukwemeye, kuko Kristo kuba nemera kwicara kuri intebe n'uburenganzira bwawe, ntabwo ngiye byari bikunde. Kuva ejo mwami w'amahoro numvaga meze nabi, ariko wanyemereye ngeraho amahoro none n'iteka ryose Kristo. Amen. Amen. Hanyuma nagira ngo twibwire rero amazina yawe, utubwire aho waturutse, hanyuma tuze kuganira twamenyanye. Amazina yanjye nk'uko mubimbajije ni Ntirenganya Johnson. Ndi umusore mfite imyaka 23. Nsengera muri ADPR. Kavukire yanjye ni Rusizi. Ariko naje kubwa data kubw'umurimo nzabikomeye ya nibirebire. Reka mbikwepe kuko nago nabishobora kubivuga. Mbaye umwaka rero muri Kigali niwo mbayemo. Ari umubyeyi nawe ahari Imana imugirire neza, ndamushimiye yaramfashije. Na n'uyu munsi wa none niwe warundwaje, n'ubu mvuye ku gitanda arambwira tugende ubane n'Imana, ariko sinzi kuri buze gushobora, ariko numva uko byagenda kose Kristo ari kumfasha. Ndumva uratwibwiye uko biri kose. Yego. Ubu ngubu uri gutura hehe? Ubu ntuye Ikami. Ni naho mbaye nsengera. Pasiteri wanjye ni Deni ku mudugudu, ubwo ni umudugudu. Paruwasi ni Kinyinya. Ariko njye ntahaho bita muri Kwaki. Yego. Urakoze cyane. Hanyuma ndimo ndareba wambaye umupira w'imbeho kuzuba, akaboko kamwe wakazamuye akandi karamanuye. Ntabwo nasobanukiwe. Ntekereza ko ari kwa kundi umuntu arwara ntagira ibyo wenda teke yitaho cyane. Nakubwira ngo ni inkweto kuzinyambika nibo bazinyambitse, ntabwo njye nashoboraga kuva no gusohoka mu nzu, mbese bansohoye bamfashe. Nava kubu aribwo nsohotse nkaba ngeze hanze, kuva namara gufatwa n'uburwayi nari ndi kwa muganga. Byari bikomeye cyane, ariko Yesu kuko ari we mugabo w'intwari nahabwa icyubahiro, ndamushimira. Yabanye nanjye mu ijoro ryo kuwa kabiri bucya kuwa gatatu byanjye byari birangiye, ariko Kristo aravuga ati hoya
nkugaruje ukuboko kwanjye n'ubugwaneza. Amen. Imana ndayishimiye. Imana ishimwe. Ndagira ngo mbere yuko dutangira tugwa umwanya wamamagaye umbwira yuko umeze nabi cyane uri hafi no gupfa, urambwira ngo ntabare ubugingo bwawe. Ngira ngo reka nsome message y'abadukurikiye dusome twumve icyo wambwiye. Wanyandikiye message umbwira ngo mukozi w'Imana dufashe pe birakomeye, wakwihutira gutabara vuba. Murakoze. Murakoze. Unamamagara umbwira yuko rwose ari message Imana ishaka gutambutsa byihuse. Yego. Utaza kugira gutya ugapfa utayitanze. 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 Yego, niko bimeze. Urwaye iki Johnson? Mfite ikibazo cy'igifu. Uku mumbona ubu bibaye nimba ari ngombwa kugira nta kibazo. Ndahambiriye ubu niko kubona akakuka mubona zamara ture neza. Ndashyiranagasume ubwo bahambiriyeho kugira ngo ndebe ko byibura nagonga kikamera nk'icyegeranye neza. Ni ukuvuga ngo ubwo iyo kirekuye mira nk'umuntu ugiye gushwa mu kanumba n'ingimbo giti igiye gukeba. Nagerageje kuvugana n'abaganga, muri kwa kuvugana nabo abaganga bose niko bisaho akama imiti, ariko bakambwira ati wapi banyandikira imiti ya farumasi. N'ubu nyine nibyo ndimo, nibyo mvuga ati ndashimira umubyeyi undwaje kuko Imana yacu igira neza mu bushobozi buke afite anyitaho akangaburira. Urumva akavukira iwacu ni Rusizi. Mama na wamubyara ntago abizi. Abantu baracyakorera Imana. Abantu baracyakorera Imana cyane, narabibonye ngeze muri igifu cyagufashe ryari. Igifu cyaramfashe mfite imyaka 12 kubw'ubuzima data dusize ninge mukuri wacu. Ariko muri uku kudusiga sigara nyine n'urugamba, ndatotezwa kuba parfait afite abagore benshi. Niyo mpamvu navuga ngo nubamya nashaka gukora ku mwuka ari muke, numva ngeze aha nkagize. Ndasaba undi mwanya mu gihe Imana yantije kandi kabaraga, nkababwira imirimo n'ibitangaza Imana nayibonanye. Hari ubwo si igifu kijya cyoroha byibura mbo ukaba muzima ntugira ku gasume muri iyi minsi? Nyine urumva bari bampaye imiti kwa muganga imfasha, abanyandikira n'indi iyo kunywa. N'ubu nyisize nyine irahari, n'ubundi nawe nyicikira ni yanjye ndi kumwe nayo. Cyane nayinywaga nkumva biroroshye, y'amaside nyine yoroshya. Ariko n'undi barambwira ati ibyo ukora byose nta gaciro, ugomba kujya sehashka bakakureba, bakamurikamo, bakareba ikibazo ufite. Ati n'imiti yose tukwandikira abandi baza batubwira ko yabakijije, tugashyira na farumasi bikaba byanga. Ati ugomba kujya sehashika. Ntabwo byoroshye. Reka dusenge Imana hanyuma utambutse ubutumwa bw'Imana buguhaye, hanyuma tukubohore ugende uruhuke. Ariko wihangane. Turagushimiye Mwami Imana ishobora byose yuko uri Imana kandi uri Imana y'umusozi, ukaba n'Imana yo mu bibaya, uri Imana yo mu bihe byiza, ukaba n'Imana yo mu bihe bibi. Ujya wemera ko byose bitugeraho atari ukunaniwe kugira icyo ukora, ahubwo mu Mana bwawe wemera ko byose bitubaho kugira ngo uheshe icyubahiro. Nsengeye uyu musore mu izina rya Yesu Kristo, mu mbaraga twahawe za Kristo Yesu, ngo uzumushyigikire. Niwe wemeye kunyuzamo ubutumwa, kandi hari benshi bazima wabunyuzamo bugatambuka, ariko kuba waremeye kuwucisha muri uyu musore umeze gutya nuko ari cyo warugambiriye, kandi nuko warubizi neza ko ubutumwa buzagera kuri benshi. Ndakwinze ngo ubushyigikire rero, natwe tubwumve ndetse tubwumvire mu izina rya Yesu. Amen. Ni karibu. Ikaze. Igitumije ngera aha ngaha, Imana yaransanze muri uku kuba ndwaye, irambwira ngo nubwo urwaye ndashaka kuguhagurutsa ugende ujye mu murimo wanjye. Ndayibaza ndabwira ngo Mana se ndajya kuvuga ndajya mu murimo wawe gute ndwaye meze gutya? Imana irambwira ngo si ibyo ndebaho,
ahubwo ndeba ku mutima umenetse. Birangije muri cya kiganiro twagiranye n'Imana, Imana iranjyana iranzengurutse inkoresha urugendo turagenda. Tumaze kugenda iranyereka inyereka ibyiciro bitandukanye, injyana mu matorero ndareba, injyana mu bantu basanzwe ndareba, irangije irambwira ngo wabonye, ndabibwira ngo nabonye Imana. Gutyo yampamagaraga mu izina, nababwiye amazina yanjye ni Ntirenganya Johnson. Yampamagaraga Ntirenganya, uko twagendaga agendaga imbwira ati Ntirenganya uri kureba wabonye, nanjye nti yego Mana. Imana rero icya mbere yabanje kumbwira yarambwiye ngo mbwira abantu ko yabarinze barahiga ngo nibageza mu gihe cyiza ko bazashima. Abo ngabo Imana yarababuze. Imana irongera irantumira mbwira ngo mbwira abantu amahanga yose mu Rwanda, mbese ibihugu byose bigize isi, irambwira ngo abantu bose bihutire gusenga kuko birakomeye. Imana irambwira ngo yarababwiye ngo izaza abantu babishyira hasi. Muri COVID yarabiyeretse abantu barayibona, abantu naho bagakiranutse bari kubaka, ahubwo bakubaka inzu bagafunga bagashyira amakorotire mu buryo bw'umwuka. Imana yashushanyirizaga irambwira ngo abantu bazi ko bafite ubuhungiro ngo bamaze kubaka inguge, ariko izo nguge ntaho ziri. Mbere barebanaga n'umuturanyi, ariko igihe kigiye gushyika umuturanyi ntabwo uzajya umureba ngo umubone. N'umuturanyi waguhamagaraga ntabwo azabona imbaraga zo kuguhamagara. Umuturanyi azajya atekereza kugushaka, abura imbaraga zo kumukura ahari, kubera kuko izo nguge biyubakiye bakagombye gukirizwamo. Ntaho Imana itazanyurira, irambwira ngo n'umwenge wa supaneti ubwawo ngiwunyuramo yigushaka. Irambwira ngo abantu nibakizwe nibongere bezwe, abantu nibongere bezwe nibongere bezwe. Irambwirira komeza irambwira ngo ngende mu bavuga butumwa mbabwire. Imana irambwira ngo basabye Imana ngo bashaka kugira ngo bakorere Imana, none bageze mu murimo w'Imana bishakira ibiguzi, bishakira indamu n'indi batwaye, basaba amakoti yo kwambara, y'amakoti yo kwambara ngo bagiye mu murimo w'Imana, barangije ahubwo niyo bari kwibisha mu murimo w'Imana. Imana irambwira ngo iri mu gihugu cyo mu ijuru ifite amarira menshi cyane. Irambwira ngo kandi kubw'iyo mpamvu niyo mpamvu ije kumanuka. Irambwira ngo mwitorere irahanyuze, nta hantu na hamwe itari buze kunyura, kandi ukwije nta muntu n'umwe uzakumenya. Yarababwiye abantu banze kumva, none abantu bamaze kwinangira. Imana irakomeza irambwira ngo mbwira abantu ko Imana ikiza uburwayi, Imana ishobora kwishyura amadeni, Imana ishobora kubakira umuntu, Imana ishobora gukora imirimo wowe utabasha gukora ubona bidashoboka. Ni gute muyitera igitugu? Ni gute muyihunga? Imana irambwira ngo irashaka abera bayo, irashaka ngo abantu baguye bagushijwe n'umurimo w'Imana bagaruke mu itorero basenga Imana. Imana irabashaka cyane, abantu bitwaje abapastoro, abantu bitwaza abakozi b'Imana. Imana irambwira ngo ntago ari kiri kurebaho, irashaka ubugingo bwa buri mwumwe, ntago izakwima ubugingo ngo nuko ngo wagende kuri runaka, irashaka ngo ukizwe ku cyawe giti utitwaje runaka. Imana irambwira ngo kandi abantu bitwaje ngo abantu bazabasengera, ntago Imana ibyo ari byo ishaka. Irashaka ko ugomba gusenga ku giti cyawe, kuko mu gihe uzaba uri wenyine ntago uzagusengera azakugeraho. Niyo mpamvu Imana ishaka ngo abantu bose bezwe. Imana irakomeza irambwira ngo mbwire abantu, mbabwire ngo abantu bose inshushanyiriza mbona igihugu cy'u Rwanda, mbona ni umuhanda umwe uzengurutse. Muri kwa kuzenguruka kwa muhanda mbona nta buhungiro buri muntu n'umwe afite bwo guhunga, kuko wa muhanda wari ufunze, unabona gufunze ikizeru. Muri kwa gufunga ikizeru Imana irambwira ngo ni buhe buhungiro abantu bari kwitwaza bafite. Kwa hose nge namaze kuhagota, mbona abantu bahuye n'akaga, abantu bajya mu marira menshi cyane, mbona birakomeye cyane. Imana irambwira ngo ariko uwera wayo ushikamishije umutima makuwiteka ngo muri ako kazitiro, muri uwo muhanda ufungiraniyemo, Imana ngo niho izarinda. Mbona birakomeje mu mahanga, Imana irambwira ngo irashaka agakiza.
amahanga yose irashaka agakiza. Irambwira ngo ihagurukiye kuza gukiza uburwayi bukomeye. Imana irambwira ngo ihagurukiye kuza kurenganura abarenganye. Imana irambwira ngo izi abapfakazi, ikabizi mpfubye. Nta muntu n'umwe ngo yirengagije, ahubwo ngo niwe bayirengagiza. Irambwira ngo abakristo bayo ngo nibabe maso. Imana irambwira ngo wasengaga rimwe ngo nasenge kabiri, wasengaga gatatu ngo nasenge kane, wasengaga gatanu nasenge gatandatu. Imana irambwira ngo kuko ngo ibikomeye ngo kandi ngo buri wese atake ngatakira mugenzi we atakaboroga kugira ngo Imana ihindukirire kuza gutabara. Yiteguye kubiri hafi kuza gutabara, ariko abantu ntago bari gushaka kumva. Abantu bitwaje indamu. Imana irambwira ngo ndetse ikimenyimenyi nuko abantu bari gutwara izina ry'Imana bayibeshyera. Imana irambwira ngo ibyo serabirebye iri mu gihugu cyo mu ijuru irababara. Abantu bari kujya mu makoranabuhanga ngo bari gushaka amafaranga. Imana irambwira ngo ibyo serabirebye irazenga nguruka ngije guhemba no guhana. Niyo mpamvu Imana yamamagaye ngo nze ahangaha mu bihe bikomeye, mu bihe bigoye, nzi imbere zanyu. Simbeshya, ndahamya Imana nabonye, ndahamya Imana yamamagaye. Imana yankuye mu rupfu, nari ngeze sastandi Kacyiro ubwo yamamagaraga kwa kabiri imbwira ngo nutajya kuvuga turabonana. Ndayibwira ngo Mana nimara kubona mvuye mwe ibintu banshyizemo kwa muganga ndahita mpaguruka njye kukuvugira. Mpita nitabaza abakozi bawe kugira ngo ndebe ko nagira, kubera kuko Imana yari imaze kumamagara, imaze kumbwira ngo kandi nutinda urazenguruka amaparuwasi yose agize igihugu cy'u Rwanda, kandi uzagenda ntawe uzakwishyurira tike. Mbwira Imana, ndayibwira ngo Mana nta ngo bishoboka, ndemera ngende nubwo ndibwa, ngende njye mu murimo wawe. Niko kugera kuri Zaburi nshya. Ikindi Imana yambwiye, irambwira ngo nimbwire abantu, mbabwire ngo abantu nibahigura imihigo bahize. Irambwira ngo mbwire n'ubundi abantu ngusambana nasambane vuba, uroga naroge vuba, uwanga umwana abyaye namwange vuba, uwanga umubyeyi umubyeyi namwange vuba, ngo kuko ibyo byose izaza ari uko byamaze kugenda. Ntabwo izaza ikubaza icyo utakoze, ahubwo irashaka kuzaza wakikoze kuko wakigambiriye. Imana irambwira ngo ariko uzapfukama aho ngaho, agapfukama agasaba imbabazi, agasaba Imana imbabazi kubw'iyi mesaje, kubw'ubutumwa, agapfukama agasaba imbabazi. Imana izamugarukaho, nimugire kubabarira. Imana irambwira ngo mugire kubabarira. Murakoze cyane. Mugisha Johnson, kandi uko Imana yabiguhaye niko nkuko ubiduhaye. Gusa ikibazo nagize cy'amatsiko, kugira ngo Imana igutume, ni Imana yagutumye hano cyangwa niwe watekereje ko ari bwo buryo bworoshye bwo kugera ku bantu benshi? Nagize kuburana maze kugeraho kubaza, ndikubwira ati uranyohereza mu maparuwasi gute? Imana noneho ngerageza ndavuga ati reka ngende njye ntire telefone, kubera ko nta telefone mfite njyewe nini, wenda nkoreshe aho nari ndyamye. Noneho urumva njye navuga ati ninkoresha wenda telefone birahita binyorohera, kuko naho ndi bitanyemerera kugenda. Imana irambwira ngo hoya, sinshaka kutira telefone, nzaguha iyawe igihe ko nemeye kukoresha iyi ntoya. Igihe nikigera nibwo uzatambutsa mesaje. Ihute ugende ku ikoranabuhanga, nibwo ahise imbwira guhita ko mbahamagara. Nabohereje mesaje kuko na amayinite nari mfiteho, urumva nari ndi hasi, n'utundi dufaranga nari natwidefanshemo mu burwayi. Nubwo buryo ki nageze aha ngaha, ntago naje kuko ari njye wabiteguye, ahubwo n'Imana yambwiye ngo uza aha ngaha. Mukimara kumbwira ngo ugomba kudusanga, nabajije Imana ndabwira ngo Mana birashoboka ko nshobora guhaguruka ngaho? Urumva nakubwiye ko n'umubyeyi wanjye yaranyica iruhande avuga ati ntaho ushobora kugenda, se ko nambara gufite. Birakomeye gukorera Imana, birakomeye gukorera Imana, nta rwitwaza imbere y'Imana. Ndagira ngo nangarize abantu babwire ngo iyi Imana yacu ukubamba nawe barambona ashobora kuba banduzi bakabona nambaye neza, ubu si mfite kuba nakoga. Kuko umuntu tubanye urumva ni umubyeyi, nta wundi muhungu ufite wenda wanyigera kuko muri Kigali ngafashe koga. Ubu ni uku nyine iyi myenda nayambaye, ntago nigeze nkaraba, kuko yambwiraga ati urakaraba gute
genda ujye mu murimo wanjye bishatse kuvuga ngo ntago Imana ireba ku myambarire ahubwo ireba umutima no kugira umuhate kuwiteka murakoze Zaburi nshya rusanzwe uyizi cyangwa n'ijwi ry'Imana ryawe kubwiye Zaburi nshya ntago nari sanzwe nyizi nayimenye ngeze muri Kigali ariko muri uko kugera muri Kigali urumva nina ama telefone nyine ku nguko utambuka ku muntu cyangwa se wajye gusanga n'umuntu akakwereka ubuhamya kuri telefone navaka rwa mbere nicaye kuri Zaburi nshya n'ubwa mbere rwose kuki wahisemo ko Zaburi nshya kandi hari izimbuga nyinshi bo Imana ikimara kumbwira yambwiye ko ngomba kujya kuri Zaburi nshya irambwira ngo ahandi izindi nkoranyambaga nyinshi Imana ngo iri no kuzinenga kwitazishaka nagize kuganira n'Imana mukimara kumbwira ndayibaza irambwira ngo izindi nkoranyambaga nyinshi sinzishaka ati Zaburi nshya naba ariyo wihuta ujyeho n'ubwo buryo ki Hanyuma Johnson urarwaye kandi urarembye mu bigaragara twabibonye kandi ni ikibazo gikomeye ariko se mu byukuri kuba ugeza kuri ubwo rwego rwo kuba barabingana gutyo nuko wenda wabuze ubushobozi bwo kwivuza cyangwa nuko kwa muganga nta kintu babasha gukora mbo mu ruhande rumwe kubwo ko urumba Imana yaratubwiye ngo tugire ibanga muri byose nababwiye ko nkiri umusore ni njye mukuri wacu ni njye umenya barumuna banjye ni njye ubarihira murumuna njye ageze mu wa gatanu ko njye sinigeze niga kubwo ubuzima nababwiye naciyemo narerewe kwa mukadata ndakubitwa nca mu buzima bukomeye cyane dataranca mbigicibwa ubwo gusanga Imana niyo mpamvu ushaka kubwira abantu babwira ngo abantu bitwaje ngo imiryango ngo yarabasize ngo none ngo bavuye kuwiteka bagarukire hafi njyewe nemera gukorera Imana ndemera mbigicibwa turabana barindwi mu rugo mama yaransanze ava mu byaha yararimo aransanga dukomezanya n'Imana ubu mama turi kumwe n'abo bana barindwi so muri ibyo urumva kuba ndi gushaka minerivare na kandi kazi kandi Imana yarambwiye ngo ntago ngushaka kujya mu yindi mirimo ndagushaka mu murimo wanjye niho uzatabarirwa ni naho naboneye ko kuboko kw'Imana uwo mubyeyi wafashe ntagira shinge na rugero naje muri Kigali bikomeye nza n'ubundi muri Covid mwivuga butumwa naje ni mu mihanda nanyuze muri cyage bahita ko none muri cyage ndivuga ngo mfate inzira ntahe ngira Rusizi na naje n'igikapu ari cy'abandi nazanye Imana irambwira ngo nabwo uzasubira Rusizi ndagushaka i Kigali nibwo isi imereza umubyeyi nibazaga ngo nzabaho gute muri Covid nabonye Imana yarangabure muri Covid kuko ariyo yari yamfashe naburanye nayo nburana nayo cyane nabwira ngo Mana none se kumfashe kandi ukabuzi ko nsize abana mu rugo bazabaho gute Imana irambwira ngo ibyo ntibikureba kugeza amaginga yangaya nuko meze ubwo muri uko kwivuza kwanjye niho gato nshaka kugaruka banyereze CHIKA transferi n'ubu nyisize nyine iri imbere zanjye ariko nikubwira Imana ngo Mana nimba unyemerera uhitesha agaciro kuko byose urabishoboye mu kwizera nimba waraduhamagaye ukatugira abambasaderi bawe ugomba no gutegeka ibizatuma tugira ibisitaza mu murimo wawe yego ariko mbiturutse mu kiki mu kwizera n'icyo kintu mbanza kwibandaho cyane kimwe nava ko ubushobozi bwanjye ni bukeya ariko nubwo kuba bukeya duhamya Imana duhamya Imana cyane kuko Imana iri hejuru ishobora byose sinjyaho ngo nayibeshyira nje kwikorana buhanga ari nabwo bwa mbere cyane by'umwihariko Nuvanga igihe upfu cyakomeye kubera ikibazo cy'ubushobozi kuko utabonye uko wivuza. Hanyuma arimo uvuga uti murasenga Imana ngo transfer ikureho. None se uri kukuzaho transfer kandi aribwo buryo bwiza bwo kwivuza. Kubera ko mbona nuwo tubanye mu rushya. Mutwe yakagombye kuba nawe yidefanamo wenda akaba yahatuntangaho avuga ati Imana ndakomeza kugenda se mu bitaro bikomeye nta muntu mfite nta babyeyi ndi buze kurebaho na nicyo nasize wenda ngurisha n'umwana nawe arashaka minerivar jo aratangira amamagare kuko iyo agiye kushira ari muri stage nyine ari mu gatanu sindabigenza gute deregiteri n'amamagara ndabigenza gute ni ukunguko
bimeze yego birumvikana hanyuma iyo transfer uwamenye amafaranga wenda bizatwara bo tabwo na singubwira ko nanjye nagize nyine nagerageje kubaza dogiteri ndamubaza arambwira ati wowe uzabanza ugende ugere kwa muganga barebe ashingiye no ku miti yaranyandikiye ambwira ati wowe urabuyifashishije muri kuri transferi ariko ndavuga ngo mu buryo bwo kuba inubundi nabwo tubibanye n'Imana tubanye n'Imana nimba Imana yarankujije barashatse kunyica mu muryango simpfe ngakura nkabanganye gutya nubundi nahubwenye byinshi yankijije impanuka datashatse kunyica n'umupanga imbyirebera n'amaso ndabikira n'uyu munsi none niyo mpamvu mfite kwizera avuga ngo nabyo yagira gute yabikise kandi Imana yabasha kugukiza inyuze mu nzira nyinshi nkuko wabitubwiye bivuze ko Imana yanabishatse yagukiza ikoresheje n'abaganga nabyo birashoboka cyane hanyuma reka dusoreza ahangaha tugushimira cyane umwanya mwiza uduhaye kandi dushima n'Imana igushoboje gutambutsa ubutumwa uko wabuhawe ariko mbere ko dusoze najya ngo ninginga abakunzi bazabona icyabadukurikiye ngo umuntu wese wakumva yashyikira uyu musore kugira ngo abone uko yivuza kuko Imana ifite inzira nyinshi ishobora kunyuzamo itabara umuntu umuntu akaba yabona uburyo bwo kwivuza uyu musore none akazagerageza aza ashima Imana yuko hari Imana yakoze ku buzima bwe byaranyuze mu gisubizo Imana nyuje muri wowe ndakwinginga rero kugira ngo wowe udukurikiye rwose abantu b'Imana nk'aba ngaba mujye mubashyigikira mujye mubatabara kubona umuntu nk'uyu nguyu Imana ivugiramo azi imbere yawe akaguha ubutumwa ubugingo bwawe bukarokoka ariko akava ahangaha hari ikintu wari ufite ushoboye wamukorera ntukimukorere nabwo biba urubanza ndakwinginga rero kubwa imbabazi z'Imana ngo niba wumva ari icy'umutima cyangwa umwuka kongore yakubwira ngo gira icyo ukora ku bw'uyu muhungu Johnson ugikore Imana yaguha umugisha reka dusoze rero uraduha nimero yawe hanyuma usengera abantu b'Imana usengera n'ubutumwa utambukije kugira ngo ugire umumaro mbere reka mbanze ndiririmbe indirimbo nimuze turebimbere dutegereze igitondo twiringire Imana yacu nizakora imirimo izirukana Satani izategeka isi yose tuzanesha nidusaba kuko Imana igitwumvira tuzanesha nidusaba kuko Imana igitwumvira tutireka kwiganyira urahabwa imbaraga nshya twiringire Imana yacu niyo yonyine niyizakora imirimo turagushimiye Mana tugushimiye kubw'uko mwami w'amahoro Kristo mwami mwiza wemeye kuko abadukurikira muri aka kanya Kristo bumva ijambo ryawe ntabwo ngewe mwami mwiza ngeze aha ngaha ku bwanjye ni ku bwawe ndagushimiye Kristo mucunguzi mwiza ndagushimiye neza n'urukundo rwawe ndagushimiye mwami w'amakoro ndasengera abantu bose bafite gahunda yo kuyahura ku bwibazo byabashobeye ku bw'amakeredi bari kubona byabacanze ku bw'uko bari mu mahanga ababyeyi babo bakaba batabitayeho bakaba baragize ibicibwa bari mu mahanga bakaba batabitayeho nubahamagaye akaba babatura ibibazo bakabacanga nabaho bari wabanyeretse mu nzozi urambwira ngo nabo mbasengere ndabasengere rero mu izina rya Yesu mu mbaraga z'umwuka wera ndakwinginze kugira ngo utegeke hayisa serevo patutarabaya shaini gorome turagushimiye cyane aya bayisi benya turagushimiye cyane kuko mwami mwese wowe uri umukozi w'umu
mahanga turagushimiye cyane kuko mwami mwiza ahari kurira kwararira umuntu ariko bwa kimundu zikavuga ndavuga mwami mwiza Kristo ngo umwami amahoro wo muri bikomere abarushye ndetse n'abaremerewe ndavuga ngo mwami mwiza ba Kristo bakumenye Kristo ukomeza kubasanga umwuka wawe wera ndabasengiye mu mbaraga z'umwuka wera mwami mwese abanzi ndetse n'abatanzi muri uyu mwanya Kristo mwami amahoro duhaye wo kubana na nawe Yi mwami amahoro tugeze mu byago ndetse no mu makuba tugusange kuko aratubwiye ngo tugusange ahantu hatari abantu mwami mwiza Kristo tukubwire niyo mpamvu nangirira sabiye buri wese kugira ngo mwami mwiza umuramburire ukuboko kandi neza yawe mubonekeho itabaza ryake dusengera n'uyu murima mwami amahoro wivuga butumwa ndasengera umurimo wawe ndasengera abakozi bawe aho bari muri rusange batari yandavuza abo ndabasengeye mu mbaraga z'umwuka wera witeka nyiringabimana urwane kuko warwanye intambara nyinshi wagiye kwa Lazaro mwami amahoro Kristo wageze mwami mwiza Kristo mwami amahoro wakoze imirimo n'ibitangaza mwami amahoro wafashe amagufa Kristo witeka we arongera urateranya arongera abamagufa mazima niyo mpamvu usabye kugira ngo n'ubundi wongere ureme ibitari uko biboneke nk'ibiri ko urakoze Kristo mucunguzi mwiza nabyambaza mu izina ryawe ry'umwuka wera none n'iteka ryose Kristo amen Zaburi nshya Tugumane
ibyaha.